Wishele wiriwe utese mukundwa. Yeah, I'm fine. Niriwe neza nyine ari kwirungurira anyisha nakubuze mukunzi. Bataryare. Shele. Shadi kumwe na kagasazi kagakobwa mu rugo ariko nagukumbuye cyane. Batanyari. Shele ngo nako karagukumbuye. Ngo yenda kumfana da. Shele sister banyitaye ariko yuje barakarusha. Gira utahe. Ako shele ubumva kano gasazi kuno kaba kansaguriza. Ngaragukumbuyera. Toka. Ngaho nge na mariro. Shusho ahubwo mbwira tugeze. Niciye kwafe. Yego nako karagukumbuye. Karagukumbuye. Cyane. Ahubwo shira gutegurira iki? Okay. Sawa. Wiyiteho. Love you. Zaraje zanu bose ngiye. Wagiye ureka kumbangamira ubundi nkawe. Uko mubwira ngo love ngo basa mugera no hanze ukabibwira abantu. Ko imyaka tumaranye koko. Ntabwo nzi. Amvaye. Kuva mu bwana bwawe no kuva mu bwana bwanjye nashatse uyu mugore tubana. Ahubwo ari abandi bagore wari wambonamo. Uranyibukije. Kandi uzi n'urukundo mukunda. Urangiza ukajya undogora umvange. Cyane. Nyine nkuko uvuga ngo uramukunda. Ubundi baretse tukamubwiza ukuri. Kutari mushiki wanjye? Yesuwe. Shabya bengoye pe. Nakuri. None se ubungubu abimenye abikuye hanze. Kuri none ibaze urwo rukundo umukunda love umunsi azamenya yuko hari ikintu wamuhisha. Azabifata gute? Ese ubundi ari undi muntu uzi yuko utari mushiki wanjye? Oya, kuko n'inshuti zanjye zose nawe. Nasara abandi babibabwiye? Ageze ugira umuntu. Ariko nanone nawe twika inzu ngo ahishe umwotsi ni hahandi bizarangira. Ceceka rero ntabwo azabimenya. Oya. Ubundi se ko twabanye ukiri umwana azabibwirwa n'iki? Ntabwo kuri kujya kugira ngo kuzime burundu. Oya sister urabeze ukuntu nkwemera sibyo umugore wawe azamfata njye nta nubwo nabyiyumvisha ko azagira ngo ndi inshoreke se wazanye ahangaha azabifata gute tuzi ntabwo ashobora kuzashwana kandi yari yamfashe nka sister we sister basibendekere sibyo nakundi ubwo ne bizaba byose nzagerera yakubwiye ngo mutegurire kwatunda kunda genda tuzi reke wowe uburimo kumubwira ngo nuduki bonde gute utatumenye natubwirwa n'iki se sha sare ngo mutegurire sawa muri gukomanga ariko Olha para hora.
ko ndi kumva impumuro ya sheri wanjye. Byari byo byose ari muno kabisa. Hanze muhamagare naje. Ngiye kumuha isomo ku buryo atazabyongera. Ya sibomo. Waramukiye mu rugo? Waramutse. Zindukiye. Nakwihanda Badusi. Sacaga marika. Ndi makuru. Makuru meza. Benshi hano ngo ndabana kanyaranga amasuhuze. Madam. Akazi byagendaga ariko. Byagendaga nta kibazo. Ngise amafaranga muri kuyabona. Amafaranga se ko yabuze ahantu hose. Nyine no gutoragura tumwe tuba dutuma wenda umuntu yabona no n'ikimutunga muri Mwumvikana muri iminsi byarakomeye. Kabisa ari urimo neza. Igise urabura iki? Hani ni munda bitegura. Ariko ufite umudamu mwiza. Ameze neza kabisa. Nanjye ndabazindukiye rero. Nanjye nshaka ngo mbasuhuze. Nta uca ku rugo. Ana madamu arimo kwitaho guhakeya gukorera kwa cyayi. Iyo wiri gufasha kakomeye. Sonia Abanje kubyera muri abagora. Sonia Aho ubundi n'inyibona hari aho bigeze bigenza bahamagara. Cyane nanjye ndahari nditeguye kuzagufasha. Madamu yabize gutegura ka cyayi. Shyira Impamvu nayo impamvu ubyibuha buri munsi ufite umuntu kwitayeho. Gira vuba nawe. Ariko ikintu cya mbere cyo nakubwira. Ufite umudamu mwiza. Neza wagira ngo umusiga ikimura. Hayoberwa impamvu wari ubyibuha. Ufite umudamu kwitaho dore ubwitwa ka cyayi. Ntabwo nakwishinga. Ukomeza rero. Star. Mwari mukomeye ariko. Hasi imvura iragwa. Ciao. Byemeragwa muri iyi minsi. Hakurya se mu kazi bimeze bite? Mu kazi biragenda by'iminsi. Biragoranye kugira ngo uzabone amafaranga muri iki gihe. Ni ahantu hose business zarangiye. Sukari kari nyinshi. Acira ngaho vangamo nanga urebe ko byivanga bigabanyuke. Aberwe impamvu wari ubyibuha ufite umugore uguhakeya. Naho ngewe ndaho ngaho ndasamye ngo nawe wawundi. Nawe humura ejo bundi se. Mu mezi ari imbere ndimo ndabitegura nanjye. Comme tout le monde a dit. Shuri. Uko sigaho ugenda ngomba twajyana. Urabizi ko bitakunda. Ariko wewe mpora nkutekereza we n'abana bacu.
rero ubu ndagiye. gusa uyu munsi ubanguke ndagutekera bya biryo ukunda. Ngo nta kibazo ndabanguka ariko ndabanza njye kureba inshuti zanjye dufitanye gahunda. Ariko mugabo mwiza wazamuje n'izo nshuti zawe nkamenyana nazo. Ibyo ndabikwemereye. Kuva ubu rwose ibyo usabye birabaye. Murakoze. Turasubira. Birirwe neza. Yego. Salama Dani. Salama pazo. Ko mbona waheze yose byakugendekeye bite? Wabyorera. Wabaye iki se? Landiro yansoye mu nzu. Hako nawe ntukwihererana ibintu. Ubu ndi kwibaza uko ndabigenza byancanze. Kuva kera urabizi ko nagufataga nka mukuru wanjye. Ndwanaho ibintu ntabwo binyoroheye muri iyi minsi bose. Ubu ngubu waza tukaba tubana ntari mu gihe utarabona inzu. Pazo waba unkoreye n'ukuri. Ibintu byanjye babisoye nibazaga ahantu nabishyira byancanze. Nta kibazo mu gihe utarabona amafaranga waza tukaba tubana ntari bahubwo waba. Pazo se wumva.